Shuti muteze amatwi radiyo Urumuri, ubu tugeze saa 3:05 n'amasegonda 26 muri studio za radiyo Urumuri. Saha ya hano i Buruseli duhuje na Paris mu Bufaransa ndetse n'ibindi bihugu byinshi muri Afrika turi ku murongo w'isaha. Mu Rwanda mu Rwagasabo mwe mugeze saa 4:05 nyine n'amasegonda 46. Iyi saha rero niyo yasa twabasezanijeho ikiganiro kuri radiyo Urumuri cy'uyu mugoroba. Twagizemo umutumirwa, twabatumiriye umuntu uza kutuganiriza akadusesengurira, umuntu ufite inararibonye mu bibazo turi bumubaze mu nsanganyamatsiko tugiye kuganiraho. Tukaba twagize ngo tubibasangize ibyo bitekerezo bigiye. Shuti rero ubundi nkuko nigeze kubivuga mu kanya mbateguza, iki kiganiro kigiye mu murongo w'ibiganiro twatangiye bitegura ukwezi kwa kane ku Banyarwanda, kuvuga gusobanura byinshi, gusobanura amahano yakozwe, hakicwa Abatutsi hafi miliyoni, hakicwa Abahutu, hakurikijwe nyine nyuma hakurikiye intambara yari yatangiye tariki ya 1 Ukwakira 1990. Wenyine ubwicanyi bukaba ubw'Abatutsi bukaba bwari 1994, ariko mbere yaho ubw'Abahutu bukaba bwaratangiye kera, ndetse guhera FPR yatangira za Biyumba za Ruhengeri n'ahandi, nkuko bitangwamo ubuhamya na benshi babihagazeho, cyane cyane ababaye muri FPR babyiboneye, ndetse n'ababikoze, kuko hari n'ababikoze babyivugira. Ayo mahano rero yarashingiye kuki? Aho niho ruzingiye, kandi naho ikiganiro cyacu uyu munsi kiri bwerekeze. Ayo mahano, ayo makimbirane yarashingiye ku moko. Burya ibyiza amagambo nuko azajya avugwa, akavugwa bitari mu ntamatama kandi abantu batarya iminwa. Gushingira ku moko nibyo byaranze biriya bikorwa by'ubwicanyi bwa vuba, ariko ntabwo byatangiye muri 1990 gusa. Muzi yuko umuryango nyarwanda wamwe ufite ibibazo, ufite ikintu cyawubangamiye ni amoko abiri yarawurimo cyangwa se akinawurimo. Amoko abiri yagiye ahanganye, ubwoko bumwe muzi ko bivuze mu nshamake, muzi yuko ubwoko bw'Abatutsi hari intambara zabayeho, amoko y'Abatutsi akagenda yigarurira ibihugu byari bifitwe n'Abahutu b'Abahinza, noneho barabyigarurira kugeza ubwo u Rwanda rwose rwayobowe bwageza ubuyoborwa n'Abatutsi bari mu bwoko bw'Abanyiginya, baza gusimburwa n'abari mu bwoko bw'Abega. Ubwo rero Abahutu bo bari baratsinzwe nyine izo ntambara zose mu turere twose bari baratsinzemo, babagize ingazwa muheto, babayobora uko bashatse, bagiraho uburenganzira bwose. Murabizi uburenganzira bw'umwami ntabwo bwagiraga umupaka, kuko yari afite uburenganzira bwo kwica, kunyaga, gucira ishyanga, mbese ntabwo bwagiraga umupaka ku Bahutu. N'Abatutsi bari bacishije make. Ibyo rero mu myaka ya 40, ndagira ngo bivuge nihuta, mu myaka ya 50, guhera mu myaka ya 50 nibwo hatangiye ibikorwa by'imyivumbagatanyo. Ubwoko bw'Abahutu kubera gukanamizwa bwari bwarababaye, ndetse bavuga ko babushyikiyemo n'abazungu, noneho biganzura Abatutsi mu myaka mu mpera za 50, muri za 60 no mu ntangiriro z'imyaka ya 60. Ubwo Abahutu bati tubonye ubutegetsi, barabufata. Ntabwo kugeza ubwo bongeye kubwamburwa n'Abatutsi muri 1994
ntabwo abatutsi bababangamiye. Hari udutero twagiye tuza n'ututsi Burundi n'ahandi, ariko navuga ko abatutsi batigeze kongera kushomboza abahutu no kubabangamira cyangwa se kubabuza ubutegetsi kuva nyine icyo gihe abahutu babufashe kugeza muri 1994. 1994 rero icyo muzi nuko abatutsi bari barahungiye mu mahanga, bagarutse mu Rwanda, bagaruka mu ntambara baratera bararwana. Uko byagenze ngo ibara umupfu ntabwo mbisubiramo hano, bongera bafata ubutegetsi nabo. Murumva nyine byagiye biba uko amateka yagiye asimburana, uko amasekuruza yagiye asimburana, byagiye biba gatebe gatoki. Ninde uri hasi ni umuhutu, ninde uri hejuru ni umututsi, bwacya ninde uri hasi ni umututsi, ninde uri hejuru ni umuhutu, gutyo gutyo baranigaguranwa kugeza na n'ubu rukigeretse. Ahangaha rero kubera ko muri uwo kunigagurana muri 1994 ko FPR iri ku butegetsi yashyizeho ikintu cyo cy'icyunamo, ikintu cyo kwibuka, bakibuka abatutsi. Kwibuka umuhutu birabujijwe. Mu kwezi kwa kane cyane cyane niho bikorwa. Jenoside yarakozwe nyine bica abatutsi, ariko mu gihe abahutu bashyizeho ingoma yabo muri za myaka 1959 bo ntabwo bashyizeho ibyunamo no kwibuka abahutu bazize ubwicanyi bari barakorewe n'abatutsi. Tuvuge mu magambo make. Ubwo rero n'ibyo nabyo byagiye biba igikorwa cya politiki, ibintu bakoresha muri politiki. Ubwo rero mu kwezi kwa kane, kubera ko ubu ngubu bigiye kuba ku nshuro ya 25 mu Rwanda harakorwa ibintu byinshi cyane, haritegurwa byinshi ndetse no mu mahanga, mu Bubiligi, mu Bufaransa, muri Amerika n'ahandi, aho za ambasade n'abantu bo muri FPR bitegura gukoresha nyine ibintu by'imyigaragambyo by'ibikorwa byinshi nyine ngo byo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe abatutsi. Icyo gikorwa ntawe ukirwanya ndetse ni cyiza, ariko rero umuntu akibaza ko hari n'abahutu benshi baruta n'abatutsi bapfuye ariko batibukwa. Aho ngaho niho hari ikibazo, bikaba bikinjira muri wa murongo twavugaga w'ukuntu bajya ninde uri hasi ngewe nko kugira ubutegetsi ubushobozi bwose, ninde uri hejuru ni umuhutu, ninde uri hasi n'umututsi, bityo n'uburo birakomeje. Mu kugira rero ngo dutegure abantu, kuko mu kwezi kwa kane haba harimo nk'uko tubizi, habaga harimo amarangamutima, harimo ibintu by'ibikorwa byinshi bitandukanye nabyo bigamije gukoreshwa nka politiki, kandi bigamije gutsindagira ko bamwe aribo bakwiye kujya hejuru y'abandi. Hakajyamo amarangamutima, hakajyamo ibintu byo kwanganisha amoko by'ibikorwa bitandukanye. Tukaba twaravuze tuti kuri Radio Urumuri dukore rwose dutangiye dukore ibiganiro bishyira abanyarwanda mu mwanya wo kujya bumva yuko u Rwanda rudukwiye gukomeza gutyo, yuko umututsi angana n'umuhutu, yuko amaraso y'umwe asa n'ayundi, yuko bamwe batari bakwiye kugira uburenganzira bwo kwibuka ababo ngo abandi babuzwe, bamwe ngo babuzwe gushyira agatoki ku byiza by'igihugu n'ibindi. Ibyo rero bigomba kuzagira iherezo, kuko umuhutu n'umututsi bose n'abana b'u Rwanda ntawari ukwiye kwikubira ibyiza cyangwa yikubire amarangamutima, ngo yikubire agahinda abandi babuze kugira agahinda kabo. Muri ibyo biganiro rero by'imyiteguro y'ibyo bihe, ni muri urwo rwego twabatumiriye umutumire uyu munsi uzi wakurikiranye ibibazo by'amoko y'u Rwanda, uzi aza kutubwira mu kanya ukuntu abizi, ukuntu abyumva, kugira ngo twumve, atubwire nyine ukuntu yabayeho, ukuntu ubuzima bwe yabwubatse, aho bwahuriye n'ibyo bibazo
by'abanyarwanda bishingiye ku moko, ndetse aranadusesengurira ukuntu nyine amoko byagiye bihindura isura k'ubu ngubu, ndetse amoko y'abahutu n'abatutsi tuye twirinda no kuvuga abatwa, kuko kubavuga bisa no kubashinyagurira. Abatwa baba bene nta bibazo bigeze bahura nabyo cyangwa ngo babiteze muri iyo vuruguvurugu. Ubu rero aradusesengurira uburyo abahutu n'abatutsi ubu ngubu ari ikibazo cyagombye kumvikana ku bundi buryo. Aratubwira uburyo we yumva ikibazo cy'abahutu n'abatutsi cyagombye kumvwa ukuntu, ndetse turamusaba n'inama z'ibyakorwa kugira ngo, kuko muzi ko radiyo Urumuri nka radiyo ya sosiyete sivile, ubundi icyo tuba tugamije ni kubaka ahazaza heza, igihugu kirimo abanyarwanda banganya ububasha n'uburenganzira. Turamubaza ndetse n'inama mu gusoza yagira sosiyete nyarwanda kugira ngo iziyunge n'amateka yayo, kandi abanyarwanda bose bazabane mu gihugu banganya nyine uburenganzira bwo tubivuze. Reka rero ntabatindiye narondogwa, ariko byari ngombwa yuko nkora introduction y'ikiganiro kugira ngo nshuti mwumve intera ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kizaba kirimo. N'abatindiye rero umutumirwa wacu uyu munsi ni Sylvestre. Reka muhe ijambo atubwire, atwibwire tumusuhuze. Bwana Sylvestre Nsengiyumva, ndagusuje. ndagusuje Kabeho, ariko wenda ndumva uvugira kure cyane, wakwegera mikoro ko ntabwo nkumva neza. Ndagerageza. Ndagushimiye Kabeho, nawe gira amahoro. Gira amahoro nawe muvandimwe Sylvestre, kandi urakoze kuba witabiriye ubutumire bwacu. Nkaba rero ngira ngo nguhe ikaze kuri radiyo Urumuri. Ngira ngo nibo bwa mbere twagira n'ikiganiro. Insanganyamatsiko y'uyu munsi ndabizi ko Banyarwanda ntabwo iba yoroshye, ni insanganyamatsiko rimwe na rimwe ibivanzemo n'amarangamutima n'iki, ariko hano kuri radiyo Urumuri nta tabu tugira, nta kintu kitaganirwa kuri radiyo Urumuri. Rwose tubivuga twisanzuye. Sylvestre Nsengiyumva, amoko y'u Rwanda dukunze kuvuga abahutu n'abatutsi. Ese kuki burya abatwa dukunze kubashyira ku ruhande? Ni ukubera iki Sylvestre kuvuga ko gutaruka? Urakoze Aloyizi, reka mbere ko usubiza icyo kibazo cyawe mbanze ngushimire, nanjye nkora ka introduction gatoya, ngushimire yuko wantumiye. Mbese ngushimire d'abord, nta nubwo gushimira ko wantumiye, ngushimire yuko wagize ubutwari bwo gushaka kuvuga kuri iki kibazo. Ntabwo ari ubwa mbere afite, wenda ntabwo ari ubwa mbere mugiye kuri radiyo Urumuri, nigeze nabivugeho nka kabiri ku zindi suje avec umunyamakuru mugenzi wawe witwa Murindahabi. Kubera ko iyi suje ijyanye n'ubwoko, ubwo ndabigaragara wenda mu kanya, nk'uko wabivuze nawe, abanyarwanda twagize tabu, donc abantu barabitinya cyane, ubwo ndabigarukaho mu kanya. Gusa ndagira mvuge yuko muri introduction yawe hari wavuze byinshi nyine byiza, ariko hari icyo wavuze cyane ngira ngo aba aricyo mperaho. Wavuze uti umuryango nyarwanda wamye ufite nyine, uvuga uti harimo nyine kiriya kibazo cy'amoko. Effectivement, sinzi no ku zindi za medi nigeze gukora ikiganiro aho nageragezaga
kulistinga ibibazo u Rwanda rwarimo muri 1994 byahuriye hamwe bigatuma tugera kuri ariya marorerwa, kuko ifopa ko abantu bajya bibeshya yuko ikibazo cy'u Rwanda ari amoko gusa, ndetse hari ubwo wanasanga atari nacyo gikomeye cyane kurusha ibindi. Gusa turarebera hamwe wenda impamvu aricyo gikunze guteza amahane, akaba kikasa n'ikigaragara nk'aho aricyo cyonyine. Navugaga muri makeya yuko ibibazo twari dufite icyo gihe mbese nabyitaga amasinde yateranyaga abanyarwanda ku rwego nyine rwa sosiyete nyarwanda. Navuga ko hari icyo kibazo gituma cy'amoko, aribyo nise clivage ethnique mu gifaransa, donc hutututsi, moko hutututsi. Noneho navugaga yuko hari ikindi kibazo, irindi sinde ry'uturere, donc le clivage régional, hagati y'ibyo bita génériquement ngo abakiga n'ibyo bita génériquement abanyanduga. Hanyuma hari ikibazo navuze nacyo irindi sinde nise fracture sociale, ni ukuvuga kiriya cyobo kiba kiri hagati y'abakize cyane n'abakennye cyane, giterwa ahanini n'imicungire mibi y'ubutegetsi y'umutungo muke y'u Rwanda rufite, giterwa n'ubukene burenze kamere u Rwanda rufite mu ruhando rw'isi, noneho hakiyongeraho imicungire mibi y'utwo duke u Rwanda ruba rutunze. Donc la fracture sociale ituma iteranya abakize bagashize n'abakennye cyane batagira kivurira. Hanyuma isinde rya kane nayo navuze ni isinde rikomeye cyane, bishobora kuba riruta nayo yose, iryo nitaga donc le déficit démocratique mu gifaransa. Ni ukuvuga ngo kuba abanyarwanda kuva i Rwanda rwaremwa nyine na bariya banyiginya bavuze haruguru n'abega, rurangwa n'igitugu mu byerekeye imiyoborere, akaba mbese umunyarwanda as an individual, nk'umuntu ku giti cye nta burenganzira afite, ahora apfukiranwe. Noneho hagira akantu k'akagripe societale kaza nyine mbese utuntu ibintu nka biriya by'intambara cyangwa iki agaturika. Voilà. Izo rero navuga ko ariyo masinde narabyanalije, ariko ntabwo mbigaruka hano. Oro turi ku isinde ry'ubwoko nyine, donc le clivage ethnique. Le clivage ethnique, donc kiriya kibazo cya hutututsi, impamvu ngewe nemeza ko atari cyo gikomeye cyane kurusha biriya. Mbese biriya uramutse witunze neza wasanga biriya bindi antuka nka bibiri muri byo byaragize uruhare rukomeye muri ekaratoma y'igihugu kurusha meme le clivage ethnique. Ariko clivage ethnique ni ikibazo cy'insobe mu Rwanda, niyo mpamvu kizana za souffrance zingana kuriya, akababaro kangana kuriya mu banyarwanda. Ni ikibazo ahantu hose haba amoko, muri Afurika cyane cyane za sosiyete nyinshi zigenda ku matribu, ndetse no ku isi hose burya abantu benshi bagenda ku makominote. Nkawe nyine uba hano mu Bubiligi urabizi, hano hari kominote eshatu, ubwo hari abawalo, hari abaflama, hari n'abo bita abagermanofone, bariya basa n'abadage muri iyo zone utuyemo. Ahantu hose habamo, ariko amoko bagira uburyo bayakemura, bagira uburyo abandi bayakemura.
gishyire mu mishyikirano kimwe n'uko ari amatsinda yandi navuze haruguru burya mu Rwanda impamvu ashobora gukemuka iyo ntabwo arimo ikibazo gikomeye nk'ikiri muri ibi by'amoko iwacu tuvuye nk'ikibazo cy'uturere burya hari uburyo uturere abantu abakiga n'abanyanduga ndetse n'abaganza n'ibiki bashatse haboneka n'utundi turere bashobora kunegosiya hakabaho nka leta nka biriya byo mu Busuwisi nyine guverinoma federale uturere tukagira ikintu kimeze nka autonomy nk'ubwigenge budasesuye abantu bagasangira umutungo w'igihugu bigapasa d'accord biriya bya fracture sociale navugaga haruguru nabyo birashoboka isuku yo gushyiraho leta ifite governance nziza akabaza mekanisme zo kontrola leta nk'uko handi bigenda umutungo wa leta ugasaranganywa bagashyiraho abakozi bawujera neza na za mekanisme zo kubasubira urumva demokarasi nayo ishobora kubonera igisubizo nyine nk'uko ahandi hose demokarasi imari ishatambye kana ikibazo cy'amoko ahandi rero habaza negociation abantu amoko habazwi neza ari clair za tribe bamwe banatuye aho mu karere kabo abandi mu karere kabo abandi bavuga urwabo bashobora kwidentifia abalideri babo communautaire bakabashyiraho batuye nguyu ni uhagarariye ubwoko afite uburenganzira bwo kunegosiya mu izina ryacu etc. Iwacu rero impamvu kiriya kibazo cy'ubwoko kinanirana ni uko kidahagaze gutyo ntigihagaze gutyo kandi abashaka kugikoresha bagashaka kwerekana ko gihagaze gutyo d'accord donc hakazamo rero akabuye rukabura gica wabura gica rero we gica burya haba ibyo bita chaos le chaos la négociation ethnique mu Rwanda donc négociation yagombye kuba communautaire mu Rwanda iba dans le chaos kubera ko amoko iwacu bitari clair ntabwo biri clair ariko les minorités agissantes donc abantu bashaka gukoresha ibyo kugira ngo bayobore kugira ngo bagire pouvoir économique pouvoir politique pouvoir social etc. Et donc utugroupe tw'abantu b'abatutsi n'utugroupe tw'abantu b'abahutu bo bashaka kubijera nkaho biri clair bo narabisobanuye ko reka mbisubiremo kuri radio yawe mbere yuko ugera aho ngaho muvandimwe Sylvestre ndagira ngo cyangwa se wenda tubaza kubigarukaho nyuma ariko ahangaha mu mwanya w'abatwumva ndagira ngo nk'uko ubivuze uti mu Rwanda amoko ubundi ntagiri imipaka umupaka ntabwo uboneka neza ntabwo ugaragara neza iki ni ikintu gikomeye cyane ngira ngo wenda uraza kumvuguruza nyuma nuza kukigarukaho je numva cyagombye n'igisubizo cy'ibibazo cyagombye gucengeramo kikanyura muri icyo kintu ubwo rujijo badushyiramo rw'uko nta mipaka y'amoko igaragara izwi kandi udutsiko tukabyitwaza ahangaha ngira ngo kugira ngo ntaza no kubyibagirwa nyuma tuze kubigarukaho ngira ngo niba ashobora kuzaboneka memu n'imiti n'ibisubizo komeza igitekerezo cyawe ariko ahangaha rwose nagira ngo mwire ngira ngo biri no mu mitwe y'abadukurikiye ndagira ngo kandi babwire abashobora kutwandikira bashobora kutwandikira kuri WhatsApp bashobora no kuduha ibitekerezo ku buryo bwinshi butandukanye ariko ndagira ngo ahangaha tuze kugisesengura neza turebe niba ndetse n'imiti n'imihamuro itava muri iki kintu kuko niho harimo urujijo ni naho hashobora kuzabonerwa umuti Sylvestre rwose umbabarire kuba nguciye mu ijambo nagira ngo icyo kintu waruvuze ngaragaze uburemere bwacyo
ibyiza urakoze mo icyo nashaka kuvuga afite mu Rwanda nashaka kudefinisa tribu mu Rwanda ubwoko burahari burya buri muntu wese ashobora kumenya yuko ndari umutu cyangwa ari umututsi ubwo nabwo nubishaka c'est pas évident ariko ndaza kubwira uburyo bimenyekana ubwoko rero burahari ariko ubwo bwoko ntabwo ari za tribu ntabwo ari za communauté pourquoi kuko ubundi communauté harimo donc ijambo commun ni ukuvuga ngo baba ari abantu bafite ikintu bahuriyeho en commun donc bafite ikintu en commun abandi bari muri iyo société badafite urumva noneho abo bandi nabo bakaba bafite ikindi abo badafite donc bagaforoma une communauté autour y'icyo kintu tuvuge nibyo nahoze nk'ururimi burya ni ikintu gikomeye cyane pour définir les communautés donc iyo abantu tuvuye nko muri Kenya nge nabayeyo cyangwa nawe wabaye mu mahanga urabizi Afurika hirya no hino umukikuyu avuga igikikuyu umuru akavuga ikirundi urumva sasa ibyo bita communauté de langue ni ibintu bikomeye cyane hano mu Bubiligi umuwaro avuga igifaransa umufurama akavuga igifurama umunerland umufurama akavuga ikinerland urumva umugermanofone akavuga ikidage sasa c'est une communauté ikomeye cyane ururimi donc ni ikintu gicrea communauté ikindi kintu ubundi kidefinisa amatribu muri Afurika cyane n'ahandi hose za communauté na karere donc y'abantu bafite akarere en commun ibyo nakwita mu gifaransa le terroir burya ni ikintu gikomeye kuko nkanjye urabona ngiye mvuka mu Mutara iwacu hava izuba ryinshi cyane urumva aba nta n'imisozi hano nuvuga ngo ubundi climat na configuration physique y'ahantu y'influence abantu kana yuko mukiga uvuka mu misozi miza Ruhengeri dushobora kugira uburyo dutandukanye ça donc c'est une communauté régionale ça existe aha rero za tribu ziba akenshi bafite elala donc ururimi bahuriyeho bonyine bakanajya nuko batuye mu karere kabo konyine kaba gafite specificité régionale nk'abahera handi hatera hamwe hakize handi hadakize bamwe barya imishoro bijumba abandi banywa amata hamwe borora handi batorora etc none ntocu Mutara barorora cyane kubera ko le territoire s'y prête n'uruvugo haba amata handi atarwa ibyo ni ibintu ushobora gutandukanya abantu bikumvikana sociologiquement noneho ikintu cya gatatu akenshi abo za tribu zigira akoma ni ibintu bya culture umuco donc aba bafite za rite abandi batagira n'ibintu bya za toteme ngira ngo urabizi wowe n'abace mu Afrique de l'Ouest etc toteme y'abahutu kawirayo ari toteme y'abatutsi ari biki uburyo bo bahamba abantu niba bahande kimwe uburyo mariage ziba ntizibe kimwe ibyo byose bikaba ari ibintu en commun bikira des communautés kuko iso tuvuga ko mu Rwanda ibyo byose ntari umva kugira ngo uzabashe ubwo rero niho ngeze kugira ngo umenye ko kaka umutu cyangwa ari umututsi kandi bavuga ururimi rumwe batuye ahantu hamwe bagize bati biragoye iwacu rero kubera ukuntu nyine bari abashinze u Rwanda bashatse kubiforsa hari twasitisi nyine abantu bakoresha umuntu n'umutu cyangwa umutu bitewe d'abord n'ukuntu asa iyo bita la morphologie donc iyo uhuye n'umuntu ikintu cya mbere areba morphologie yawe noneho akahita avuga ati ubu yaba ari umutu cyangwa yaba ari umutu ariko niba bihagije ko gituma bitari kire agomba ko agasha ibyo nakwita la notoriété publique urumva donc kuvuga ngo birazwi ko ari umututsi
birazwi ko ari umuhutu comprends donc en fait nk'umuye nawe Aloise ndabanza nkareba physique iyo tutaziranye ndabanza nkareba nyine morphology yawe kuko ntabwo ndi bitinda ariko hari iyo kwa kundi nyine badefinisha ukuntu abahutu basa ukuntu abatutsi bajya gusa mu bureshyo mazuru muri za visage donc isura kwireshya mu burebure etc amajigo tusa noneho narangiza wenda nabona ugiye nko muri toilette nkahita telefone nk'umuntu nkamubaza nti hari umuntu tuwire twara ndabona ajya gusa n'abahutu ariko waba umuzi urumva noneho nawe akabaza noneho ibyo rero nibyo rokite de notoriété publique abantu bakaba bati turamuzi n'umuhutu na se na nyina etc bakajya muri nta bundi buryo buhari bw'uko abahutu n'abatutsi babimenyana uretse la morphologie et la notoriété publique kubera ko za critères zose navuze haruguru baratuye ku misozi hamwe bavuga ururimi rumwe bafite urumva bafite n'umuco ibyo rero kugira ngo abantu bameze batyo kibe ikibazo noneho kibonerwa umuti c'est très difficile biragoye kibonerwa kuko nkuko nahoze ndivuga ahandi haba des négociations communautaires nta hantu namwe hataba za communauté ntataba amaetini ariko za communauté na za etini zihora zinegosiya banegosiya kugira ngo babashe kugabana umutungo w'igihugu babashe kugabana ubutegetsi babashe kugira gute etc abyumva ariko iwacu ni impossible urumva ni impossible ariko icyo cyo cyonyine reka wenda ntange nk'urugero kugira ngo ndangirize aho ngaho kubyerekeye ko négociation communautaire idashoboka abijya bavugaga rusha ngo bazagabana ubutegetsi mu Rwanda bavuze ubutegetsi poste mbese bati abahutu n'abatutsi bari ubutegetsi nkuko mperutse kubyumva ngo abantu bicare ku meza ngo abahutu n'abatutsi negose niye kumva Rusesabagina bivuga ngo bizagende gutyo d'abord twagira ikibazo cyo kumenya kudefinisa umuhutu wariwe n'umututsi wariwe ça c'est une chose kuko nk'ubu par exemple bavuze bati hari poste kanaka hariya ya ingénieur agronome nibo batutsi urumva noneho n'urugero nk'umuntu nk'abazivamo kuko mfashe bene wa muhutu nyine ugaragara undi tipe kwa bazivamo nyangura muzi wo bita cyungo hari wacu cyunga uriya vice president FPR aho nyukwasi bazivamo n'ingénieur agronome ivamo ini tutsinda ishaka ndije agronome kandi ndi umutu nta muntu n'umwe wabona legalement même sociologiquement wabona za argument zo kuvuga ko bazivamo atari umutu ngo oya nditwigo bitugera iyo ukoresha kine ngo urajya gusa n'abahutu cyangwa ngo la notoriété publique ngo abantu bavuga ko utari we ngo nyomere sose comprends donc ahangaha rero ni ikibazo gikomeye hanyuma hakazamo nuko justement la représentation ninde wahagararira abatutsi ngo avuga ati jewe voilà ni jewe uhagararira abatutsi ninde wahagararira abahutu ese Kagame yahagararira abatutsi mu Rwanda hari abatutsi bavuga bati atangiye kubivuga aba bahunga bavuga ati ntabwo tubyemeye nk'abari barisitapitira abahutu se ninde nagurya Rusesabagina yavuze ngo bazanegose ese niwe wahagararira abahutu donc byaba ikibazo urumva hanyuma rero donc ça c'est wenda ndangiriza aho ngaho ku kibazo uko gihagaze indi problème iri mu Rwanda itaba handi muri Afurika ni biriya bya supremacisme ethnique biriya by'uko mu Rwanda
dans l'imaginaire collectif général byaba mu bahutu byaba mu batutsi harimo yuko abatutsi baruta abahutu bafite ikintu karemano barusha abahutu ibyo byatangiye bituma uvuga amateka byaturutse mu mateka kubera ko abatutsi donc abantu bashinze u Rwanda bavaga muri ubwo bwoko niko bavuze ko urumva konge sinemera ko bavaga mu bwoko bwose ariko baraje bahageze bareba abantu b'abatutsi babo bagibona bajya gusa nabo baravuga ati abangaba ni abacu turi mu bwoko bumwe barabakiriyateriza noneho bapavunye kwempoza ubutegetsi bwabo wenda tuzabireba ikindi gihe ukuntu babwempoje noneho bahita banempoza ko ku buryo bwa karemano ko ari bo ku bwoko burutanwa mu Rwanda bahereye ku bwabo bati twe turi superieur bati turi beza kurusha abahutu n'abatwa bati tubarusha uburebure evidama muri rusange tubarusha uburebure tubarusha ubumanzi tubarusha ubupfura tubarusha igihagararo tubarusha ubutwari tubarusha ibintu nk'ibyo akabushongorere noneho kubera ko babonye bakoresheje amayeri n'ingufu n'igitugu etc babonye kugira abandi bandi abacakara byinjira no muri abo bacakara yuko effectivement ko bari inferieur ko bari ubwoko bwo hasi ko bwa bundi ari ubwoko bwo hejuru haza no kwandikwa amateka ndumva tuzabigarukaho cyangwa nigeze kwivuga n'ahandi amateka nayo yaje kwandikwa agenda amateka yandikwa ku buryo buganishaho ko yanditswe n'abantu baturuka muri ubwo bwoko ndetse bageze ubwo bavuga ko niyo bava ngo bava kure ngo bava muri Atisi ko baturuka kuri Egypte ngo umuco w'Abaegyptien ancien yuko noneho basigaye bavuga ko ngo baturutse muri Israel etc ibyo byose bikaza gukontribuwa umva bikaza gushimangira supremacisme racial iyo rero ntabwo tuyibona henshi ahandi muri Afurika mu Rwanda niho honyine abirabura bashyigize abandi abacakara esclave imyaka magana akaba ari naho honyine usanga ku buryo bugaragara de manière institutionnelle ubwoko bw'abirabura bwarasumbaga abandi birabura bikaba byemewe de manière institutionnelle umva panda igihe kinini cyane ibyo rero byinjiye muri imaginaire collectif y'abantu ku buryo n'ubu bikirimo ahangaha niyo mpamvu ikibazo cy'abahutu n'abatutsi kigoye gukemurwa cyane cyane iyo bashatse kucyaboruda nk'uko kiba aborde mu bindi bihugu mu matribiyane ahandi haba za logique tribale classique iki ni ikibazo gisaba kuko ari ikibazo special gisaba ibisubizo biri très spécial urumva gisaba yuko abantu b'abanyarwanda bonita les élites wowe nanjye na Kagame na Nyamwasa na Rudasingwa n'abandi na Rusesabagina na Rukokoma n'abandi etc bicara ntibagube kugikinisha gutya bone bagomba kugikinisha ntabwo kizarangira mfe ariko se Sylvestre mbabarire nguce mu ijambo we no komeza kuvuga wenyine wabishoboye neza cyane rwose ku buryo mu mwanya w'abadukurikiye rwose ndagira ngo ushimire wabishoboye neza cyane rwose kandi nagiye mfatana za note nibyo koko uti ibyo uvuga kandi ngira ngo umunyarwanda wese yibonera kandi nta wabishidikanyaho nuko koko ibyo twita amoko
abahutu n'abatutsi abatwa bo wenda umubare tubakire ku ruhande kandi mbitwararitseho ko ntabwo ari uko tutabemera ko ari ubwoko kandi ko bakwiye kubona n'ibikwiranye n'umunyarwanda wundi usanzwe ariko abahutu n'abatutsi bo hari ikintu cy'umwihariko urabibuze uti ntabwo umupaka ugaragara cyane cyane ukurikije ingingo wavuze umuco imico ni imwe imana ni imwe ibikoresho mu muco imigenzo ni imwe baraturanye n'ibindi ahangaha ndagira ngo nkunganire mvuga yuko ibi bintu byaje kuba ndetse ubu mupaka waje gusisibiranwa gusiba ku buryo ubu ngubu usigaye APN ugaragara aho imyaka yagiye iza imiryango yinjiranamo n'indi abahutu bakinjira mu batutsi abatutsi bakinjira mu bahutu bagashyingirana ugasanga ntabwo uzi kugira ngo uzamenye umuhutu n'umututsi ni ikintu kigenda kirushaho uko imyaka igenda ishira niko bigenda birushaho kugora kuko n'abana bavuga ngo ni abahutu ugira gutya ugasanga umuntu aragenda avuga ati genda umuhutu ndikabahamba ndigitangaza cyatwa cy'umuhutu wajya kureba utwana twe point de vue morphologie ya bindi bavuga ngo umututsi bari muremure wajya kureba abana nabo ugasanga basumba b'abatutsi ukibaza utese uriya muhutu uvuga ko ari we umuhutu w'icyatwa yajaye abatutsi ati wajya kureba umututsi abangaba abatutsi ntabwo ariko bahinze turabafite ku misozi iwacu ndetse iwacu rwose barahari mu byaro buri wese umuntu wese wabaye mu cyaro yabanye n'abatutsi barahari ariko morphologically kugira ngo uzamenye uburyo umututsi asa n'umuhutu bahinguye bombi bafite amasuka bashyira amasuka ku rutugu n'abana babo mu ishuri bari kwigana ni ikintu kigoye cyane cyane nyine nk'uko maze kubivuga ko usanga hari bamwe bashingiye abandi bagandi bagashingira abandi ku buryo wa mupaka wahoze uvuga uko amasekuruza yagiye asimburana niko umupaka wagiye usiba iki kintu ndagira ngo ubibwire ugire icyo ubitubwiraho kandi ubibwire n'abumva radiyo urumuri cyane cyane uhereye kubera ko nzi ko mu Rwanda muri 1991 mu kwa gatandatu niba nibuka neza bashyizeho itegeko rigenga ko mu Rwanda hazongera kuba igihugu kigendera ku mashyaka menshi nibwo amashyaka yasinze yazutse andi mashyashya aravuka ariko nigeze kumva yuko waba warigeze gushyiraho ishyaka ryitwa Partima izina ndumva ngibuka ishyaka ngo parti y'imuzamoko nyarwanda ibintu nk'ibyo uze kumusora niba ndi kwibeshya ndagira ngo udusobanurire nyine ubirebeye muri iyi ndorerwamo yuko imipaka hagati y'amoko y'abanyarwanda yagiye isiba ukuntu yagiye isiba nyine mu binyejana no mu mateka ni impamvu yaguteye gushyiraho iryo shyaka n'icyo ryari rigamije bwana Sylvestre Senyuvu. Bon, merci, urakoze. Bon. Amateka yanjye kubera ko nashinze iryo shyaka nyine wenda tudenkuwa ibyerekeye ubuhutsi bwanjye ubuhutsi bwa Sylvestre byagize bwahise buba akamamare ariko ubundi amateka yanjye ntabwo ari special ameze nk'ay'abandi bahutsi benshi ntuza mu Rwanda nuko nta mwanya dufite tuzabikora nushaka tuzakora ikindi kiganiro abanyiginya n'abariya bashinze u Rwanda baje baturuka kuri jewe niko mbivuga baje baturuka hariya muri Uganda
cyangwa muri Karagwe importe mu mahanga ntuka kure gato y'Urwagasabo nyine ya Muhazi hari kure kwa aho baje baturuka ho uko mbyumva mbikeka ho habaga za logique tribale ko Uganda na China baye bameze makeya niko bimeze aba za logique tribale tribi nkuko nazivuze haruguru kwa kundi nazidekije haruguru noneho bageze hari groupe y'abantu bakeya monazi ageze hari ya Oburu ya Muhazi bafashe ka gasozi tusa bakoresha mayeri ntari bugaruka no tuzabigana igihe yatumye impoza rapport de force hariya noneho bo basanga ibyo ngibyo hari aho hari bagize bidahari asanga abasa nabo abo babatutsi baravuga ururimi rumwe nabo bahutu asanga bameze kimwe bafite même culture noneho bagerageza rero kwiforce logique tribale bakoresheje ibintu byinshi cyane n'ubu ngubu ubona ko babikoresha byaba kuri regime ya Kayibanda kuri regime ya Habyarimana ibi Kagame we nyine arabikabiriza byo gushaka n'ubuzabibona ejo bundi mu kwa kane guforusa kugira ngo abantu bagume ako kantu kagahutu gatutsi gahambeho kuko niyo business yabo nibyo bariraho nibyo bishobora gutuma baguma ku butegetsi nibyo etc n'abandi rero nibyo bakoze cyane cyane la violence extrême n'ibindi technique da tuzavuga ikindi gihe donc j'ai umuco w'ivangura ry'amoko noneho uwo muco ushingira cyane ku byo bise système patriarcal iri hari iwacu uko donc bahise bavuga bati ubungubu hariho abahutu n'abatutsi baratandukanye etc kandi noneho babonye ko kubera ko abantu badatandukanye bivanga bakabyarana bakagira bati babone bizabagora bahita badefinisa yuko bashyira système patriarcal yuko ubwoko butangwa na se umwe bati iyo umugabo w'umuhutu abyaranye n'umugore w'umututsi babyara umuhutu iyo umugabo w'umututsi abyaranye n'umugore w'umutukazi babyara umututsi bamaze gushyiraho ibyo ariko bahita batanga mot d'ordre muri iyo kuko nibo bayoboraga abandi barabesclave batanga mot d'ordre yuko batanze mot d'ordre ebyiri iya mbere nuko abagabo b'abatutsi batakwiye kujya barongora abagore b'abatukazi bakwiye koko bashobora barongora abatukazi kugira ngo kubera ko ubwoko bwabo nyine bavuze ko ari bwo bisuperiere etc ni nk'ibyo birabura n'abazungu kuko butagomba kubasuye tugomba kwandura ibiki byo tubibona abantu benshi abaza supremacisme raciale ikindi kintu cya kabiri mbere mpoje muri culture nuko kubera ko bari bazi ko justement bakeneye afete muri konkete yabo gwenda tuzagera kindi mu bintu bakoresheje byo kugenda bafata udusozi hirya no hino nyine cyane aho uvuga by'uko bafata udusozi za stratégie militaire na machiavélique bakoresheje cyane la femme donc ngira ngo histoire uvuga ngo bashingiye mashira umukobwa d'abord bakajya kubanyuma nawe cyangwa bajyaga uzabisoma Kagame arabyanditse cyane
iyo bashakaga nko kujya gufata ahantu barabanzaga wenda kohereza nk'umukobwa bakarongorwa n'uwo mwana ibintu nk'ibyo donc b'introduise umuco wo gukoresha la femme muri culture rwandaise umugore kumukoresha nk'igikoresho comme un instrument de pouvoir abyumva ku buryo muri culture y'iginya ibiki n'ibyo by'abega ikaba yaraje no kuba culture nyarwanda yakoje umuco umugore nta gaciro afite atake bamwita dayenga umukobwa umugore ni nyampinga nyine kwa iyo bya nyampinga nubwo bizana muri misi ariko burya nyampinga ni pejorative uyu mugore yabaga tuvuga bya kigendaro cyangwa abyaranye n'umutu cyangwa abyaranye n'umutwa cyangwa umuzungu c'est normal ngo umugore ni nyampinga tu vois donc umugore yawe agaciro ku buryo niyo mpamvu malgré que uyu munsi ndimo muvugisha abatutsi n'abatutsi babandi batavanze cyangwa abahutu n'abahutu batavanze bari minoritaire mu Rwanda abenshi ni abavangavanga ariko kubera ko umugore wabo nta gaciro afite ziriya metisage bakozera nkaho zitabaho urumva bakozera nkaho zitabaho uvuge niba uri umwana wavutse ku muhutu n'umututsi niba se hari umuhutu ubwo umuhutu point barre iyo habaye masakre yize gute ukabura intambwe umuhutu nyine uri kuri barriere barimo bica abatutsi no babonye kuri iki byose tout le monde s'en fout urumva ku buryo uramutse ugize na emotion nyine wenda ukaba wavuga samutushe bavuga bati uyu ntabwo sinzi ibyari batari mu ndirimbo zasa ni ukuvuga ngo iriya sosiyete yacu ifite ikibazo irarwaye kuko mu zindi sosiyete zose zo ku isi uretse y'imyacu n'abarabu naho nabayo muri moyenoriya nabonye aribo nabo bari muri ayo izindi sosiyete zishyira nature mbere ya culture umva iwacu la culture iza mbere umva kuko la culture nk'hano muri ngiye gutanga urugero muri ibi turimo tuvuga la culture ijyanye nyine gucara ku musoto kubera ko so ari umuhutu ukavuga uti ngende gahutu nyine nyoko n'umuvuge gusa kandi bakureba babona uko udasa n'abatutsi n'ibiki byose ukigira gahutu ukakwita agatutsi la nature ni cya gihe nyine justement wageze kuri barriere we wageze kuri barriere niho urimo uratema abatutsi noneho agaca nka mubyara wa nyoko wowe mu akaboko kagatrambura abandi bakamutema ureba ugaceceka c'est la nature ibyo rero iwacu ntuko ntacyo bivuze urumva ntacyo bivuze abantu baremeye bishyira mu maboko y'udutsiko igihugu cyose gishyize mu maboko y'udutsiko turiya nyine tw'abahutu bashaka ubutegetsi n'udutsiko tw'abatutsi bashaka ubutegetsi noneho abantu bibagirwa nature yabo profonde bibagirwa identite yabo bakurikira ibyo ngibyo burya rero sinzi niba hari icyo ushaka kuvuga wenda nkomezeho gato nagira ngo ngaruke barakoze Sylvestre rwose birasobanutse neza reka ngaruke kuri bya byo byandi Fatima okay rero njyewe impamvu nashinze Fatima njyewe navutse kuva ndi umwana nabashe kwintegra hakiri kare ndifite imyaka 3 iyo souffrance y'abantu b'abahutu umva naraintegre inyinjira mu musoko kubera uburyo nabayeho yewe navutse ku mugore w'umututsikazi
warongowe n'umugabo w'umuhutu wari n'umuparmehutu muri ya myaka ya revolution. None iwacu ni Mutara ubanza ibyo gutema byaraje mu 1961 ndumva ariho mama yahunze. Data ko umuparmehutu nyine ariko ntiyabasha kumuproteja, abahutu baramuherekeza na bene wabo, mama yavuka muri za famille z'abantu b'abashefu bafite n'inka nyinshi cyane. Barahunga baragenda, nge ndi umubebe kwa. Ndibuka rero kandi refugee twagiyemo, mama ko yari muto cyane byaramunaniye ahita, kandi ko bambwiye ko sinigeze mumenya, ahita ntaho ngaho kwa mononkle nyine afite ibika byinshi cyane, bene ibika by'amahembe bikamwa amata make cyane. Donc ma mère je sinzi yagiye. Alors ndibuka aussi le que je m'en souviens. Donc uzi ko umwana hejuru y'imyaka 3 utangiye uba wibuka ijya kuba. Ndibuka nari muri yo ka abantu bose banyitaga parime tukagenda donc ngo parime ariko banyita. Donc ubona ko banyimiriye bafitiye jene kandi ndi umwana. Nyuma ntangiye kumva nkajya numva nyine bavuga ko abahutu ari abantu bisha abatutsi, bagome bakoze za masakre, ko abo bahunze babarira inka tusa. Ngize hafi imyaka 6 no data yaje kunshaka muri zo camp de réfugiés anjyana mu Rwanda. Noneho nderwa na mukada. Kadata nawe avuga ko ari umutukazi. Nabyo ndabyibuka ko nakuriye aho, iyo nakoraga gakosa umwana wese ashobora gukora ko ariko kose wenda bikamwegeza sikere kamurakaza. Wenda gaho inyoko y'abatutsi niko yabaye. Uko nkura nyine frapane ngo uwo mugore kwa ndumbu inyoko y'abatutsi. Ku buryo rero dukuje nakuze netega ibyo bintu by'ubwoko bituma ngiyinteresaho cyane. Noneho nkajya ndeba ukuntu abatutsi babagaho, ukuntu bafatwaga, ibyo batwigishaga mu amateka y'abatutsi ba kera, abami, ibyo batwigisha ibyo hari ikindi kibazo ngira ngo bwira Aloys cyabaye muri gouvernance par rapport iyo problématique, kubera ko système social cyane cyane ibire système éducatif yagumanye abatutsi na église catholique y'abazungu. Donc c'était l'église catholique contrôlable, nibo bagumye banditse amateka ba Kagame bariya n'abandi bose. No kukwiga nibyo twiga twisi byo bubandi. Tukiga utwari abami ba kera batutunu baza aribo baguye kizerute biki byose tusa. Ariko parallèlement makuru ko muri système politique hari abahutu, tukumva le discours, la propagande iyo yavugaga ibitandukanye, ivuga ko abatutsi bari abagome, ko besclavagije abahutu, ko bari ko Kanjogera yahagurukiraga kubabeba abahutu n'inkota y'ibintu by'ibyo. Umva donc ibyo ngibyo byose bigatera mu mutwe y'abantu la confusion la plus totale. Umva ko amateka ntabwo ari ibintu by'umukino. Niba uri kwiga amateka yuko abantu bashinze u Rwanda bari intwari bameze gutya n'iki byose tetera, ariko parallel mukigishwa n'abandi nabo wemera kandi nabo bari burugumesi cyangwa bari sosiyo isona nabo bati abo bantu bari iki barabitoko. Urumva habayemo mauvaise gestion ya éducation par rapport iyo problématique gutututsi. Byo nabyo byiyongera, ntabwo nari byongera kuri ya confusion kiriya kibazo kiwacu. Urumva okay, ubwo rero nari moze parenthèse. Donc rero nakuriye muri iki noneho nkura
nzi yuko donc byaravugwaga byo yuko muri 59 donc abatutsi bari esclavage aho tuno muri 59 baratema barabatwikira barya inka zabo baragiye uko abatutsi bateye ngo nyenzi tusa abatutsi bagatera aho bageze bica abahutu eza Bugesera Gikongo etc abahutu ngo nabo bagahita bakora hopeza bakica abatutsi ibintu no gutema no gutwika n'ibyo nakuriye numva kwa noneho iriya by'amashyaka bavuze ngo amashyaka agiye kuba njyewe nakoraga muri banki komerciale nahise imyaka 29 umva bavuze by'amashyaka noneho nabonye formation wenda ntagomba kubona kubera ko hari sosiyete yitwa Transetra yari iruhande rwa BCR yari y'umuntu rubanza witwa Sebatware yari nyirayo cyangwa yari muri conseil de gestion je ne sais pas bari abasebatware n'abandi baparlement bakera ndakumenya ko bakorera amanama yuko ngo bashaka kugarura ishyaka rya parlement numva ndabimenya ko mbimenya de source sûre ndabiverifiye mbenya ko ari byo barimo bakujita nyine icyo gihe bavuga ko ngo bashaka kugarura ishyaka rya parlement nyuma n'ibyo byaje kwa MDR nyine bavanye parlement ariko icyo gihe nuko nabyumye ndakubwira Loise nagize bwa bwoba udashobora kwimagina nahise mbona yuko donc numvaga inkotanyi zarateye n'abatutsi donc ngabya n'ikinyenzi iwacu n'ibyumba nari mbizi ko inkotanyi zirimo nazo tusa j'avais des informations non nkumva yuko parlement yavutse nayo donc nahise mbona ko hagiye kuba confrontation ethnique donc hagiye kuba ibintu byo kwicana hagati y'abahutu n'abatutsi ubwo bwoba nibwo bwatumye nshinga partima nari donc nubwo nayishinze komite njyewe nagiye hariya kuri hoteli de Nicoline guma mbitekerezaho nshaka gufata igipapuro nandikaho prospectus ku rupapuro rumwe mvuga yuko ingibi igiye kuba yuko bine ubwo mbese yuko abahutu bagiye kwica n'abatutsi ariko yuko bagomba kumenya yuko hari abantu benshi cyane bavuga kuri ayo moko yombi yuko bagomba kumenya ko duhari kwa noneho niho navuga ko byari justement la mode c'était by'amashyaka babivuga mvuga ko niyemeje gushinga ishyaka ry'abantu rifite fief mbese ko ishyaka rya fief na ukaba parlement bari gushinga nabo batuze kuri ibyo utare bashinga ishyaka PSD fief ni utare ko ntabwo bavuga ko ishyaka rigumaho buri shyaka rigira fief hanyuma rikagira des stratégies zo kwiyo navuze ko fief y'iryo shyaka itari régional et fief virtuel yuko bazaba ari abantu b'ivange ariyo soko y'iryo shyaka noneho muri nayivote yangiye ko nari nkiri muto nkumva ko bizatira abandi bantu bose b'abahutu n'abatutsi bakaza kubera ko rizaba ryigajemo abantu bavugaho bara n'ibintu nk'ibyo nanditse noneho muri piyese nahita akamodoka nzenguruka umujyi wa Kigali iminsi myinshi mbigisigaho n'abandi bahungu bamwe twakorana muri banki babifashaga nashinze donc partima ngo nahise ngo ni ishyaka ry'imvange nahise parite mpuzamoko y'abanyarwanda nyuma rero wenda nahita ndangizaho kuri icyo cya partima aho naboneye ko ibi bintu by'amoko bituma ari bizinesi ikomeye muri rubanda aho ngaho abantu barabisetse nyine kubera umuco la culture patriarcale bose ngo ivange ngo n'ibiki ngo ivange ngo bamwe bakavuga ngo hitamo ubwoko bwoye kuri manganya ibintu bito ariko au niveau politique Habyarimana yahise mfata très au sérieux yahise abona la menace y'icyo kintu umva
icyo gihe ndibuka directeur general wacu muri mission muri Afrika y'Epfo directeur general wa BCE ahita amubwira ngo nahagarike mission aramurapora ngo aze ngo ari umuntu ushaka gushinga ishyaka ngo ry'imvanye ngo c'est dangereux n'iki uwo muntu araza itanyandikira barwo ko anyirukanye muri banki urumva none ubikora pese birasakuza nuko nije muri politike kubera ko nyuma abarimo bashinga amashyaka baje avuze ngo umuntu ninde iki byose baza kundeba twagera mu guya niwe wa mbere waje kundeba l'ambassadeur de France nawe urumva la France yari kigero pouvoir yari fashe très au sérieux l'ambassadeur twagera mu nojanye kwa ambassadeur de France ambassadeur akajya mbaza ati mbwira ukuri inyuma turabona uri umwana ati niya bintu uri gukora ibintu nk'iki urumva voilà noneho rero bagatabaza nabo barimo bakojita gushinga PSD nyuma baza kunkontakta nabo ndemera tujya gushinga doko Parti Social Démocrate ko nabonye aribo bari bafite donc un projet yanyeteresaga uko byagenze urakoze muvandimwe Sylvestre Nsengiyumva turabyumvise koko ukuntu ibitekerezo byawe ko kubyerekanye n'amoko y'abanyarwanda ko atari ibyo mu bitabo gusa ko atari ibyo gusoma amateka ahubwo ko no mu buzima bwawe icyo kibazo kitumiyemo kiraza niyo mpamvu inshuti muteze amatwi radiyo Urumuri iyo nababwiraga nti dufite umutumirwa uri butubwire ibyerekeranye n'imibereho y'amoko uburyo byagiye byambuka amateka mu Rwanda ntabwo nakabyaga ngira ngo kandi bwana Sylvestre ntabwo ari we wenyine n'abandi twese nanjye nkubuye amateka yanjye undahubwira ye wasanga bijya gusa bityo ariko ndagira ngo ngusabe iki kiganiro kuko kibaza ibindi bibazo byinshi cyane iki kiganiro ni umusingi w'ibindi biganiro bindi bishobora kuko buri nteruro wagiye uvuga hariho ibibazo umuntu bindi aheraho yibaza mu Rwanda kwerekana ibi bintu bya ko habaye ibintu bya umwihariko wa za supremacy ethnique kuvuga ko ubwoko bwigize bukuru ku bundi bigafatwa bityo kandi ubundi ntacyo bishingiyeho ibi ni ibintu bikwiye gusesengurwa umupaka uriho kandi utariho kuko umupaka wa za communauté w'amoko nk'uko ubivuze iyo urebye mu moko y'abahutu n'abatutsi usanga umupaka ntawo noneho uwo mupaka ukaba warasibwe noneho ukongera ugasibwa n'amateka uko imyaka yishira nk'uko wabisobanuriye imiryango igenda yinjiranamo ibyo ni ibibazo byo gusesengura nkaba ngira ngo kuko kuri radio uzi ko amasaha aba ubu turi live amasaha ababaze tumaze kurenzaho ndagira ngo iki kiganiro tugisoreze hano ariko ndagira ngo mu mwanya w'abakurikira radio Urumuri ngusabe rwose ndetse bidatinze mu cyumweru gitaha tuzashake kandi kanya tugaruke kuri ibi bintu ducumbukure ibi bibazo kuko ngewe mfite ibibazo byinshi kandi ndakubwiye nanditse impapuro hano imbere yanjye zirarunze kuko iyo urebye nk'ukuntu abantu bafata umwana w'umuhutu ibi nyine tuvuga bya systeme patriarcal bashyize ko ngo umwana uvutse ku muhutu n'umututsi ngo byanze bikunze ngo azajya afata ubwoko bwa se ngo ariko nta mwana ushobora gufata ubwoko bwa nyina icyo ni ikintu ngira ngo mu Rwanda honyine niho bisigaye sinzi niba binanditse mu mategeko ariko icyo ni ikintu twasesengura kuko kibaye ari cyo amahanga kibaye ari cyo mu Rwanda bakoze ibintu nk'ibyo ndakubwiye ko bishobora kugenda bikagera no mu muryango w'abibumbye kuko icyo u Rwanda rwaba rujya mu nzira itandukanye n'iyo
uburenganzira bw'ikiremwamuntu bujyamo. Niba u Rwanda ruvuga ngo rurashaka inyungu z'umunyarwandakazi, ngo rurashaka guteza abanyarwandakazi imbere, nta kuntu rwabima uburenganzira bwo kwitirirwa abana babo babyaye ngo nuko bababyaranye n'umuntu wo mu bundi bwoko. Cyane cyane ko nk'uko babivuze, n'umugabo bavuga ngo wenda niyo umututsikazi abyaranye n'umwana n'umuhutu, ngo umwana y'umuhutu, umututsikazi ashobora gutanga ikirego, cyane cyane ko n'uwo mugabo udashobora kugaragaza niba ari umuhutu nawe wuzuye. Ni ikibazo naguciye mu ijambo Aloyse, wenda turahita turangirizaho. Yego, tureka n'ibyo bya legalite ko ngewe hano ibyo mvuga ni none se ni nayo mpamvu tuba muri za situation donc ni ibintu byananiwe kubijera. Urumva, ntabwo ushobora kuvuga ko umwana warezwe, niba twemera yuko, kandi niko bavuga nyine, bemera ko amoko ngo ariho nyine kandi akomeye, bivuga ko wa mugore w'umututsikazi nawe arera umwana we muri sensibilité ye. Niba ari umututsikazi, nge mama ntabwo yandeze, ariko hari abonzi barezwe na banyina, amurera avec la sensibilité y'umututsikazi, ise akamurera wenda avec la sensibilité y'umuhutu. Kandi birazwi ko ubutayeri ubundi abagore baba bari kumwe n'abana kenshi kurusha abagabo. Urumva, noneho ukoze utumva dufate nk'urugero mu za strategie bakora, strategie zabo za rapport de force ethnique, hamwe zidashobora kumarisha. Urumva, ntabwo ushobora kumbwira yuko dufate nka Kayibanda yari gukora revolution y'agahutu gute afite umugore w'umututsikazi uvuka ibwami. Uretse ibintu byo gushaka donc bya bindi babita ngo politique de l'Autriche, cya kinyoni gicuri ku mutwe mu mucanga kikumva ko kitareba abantu ngo ubona cyo ntibakire. Ubu uruzi ko abaparime utu hafi ya bose babaga bafite abagore b'abatutsi. Comment veux-tu yuko bari gukora politique y'agahutu? Wowe umaze gukura ibya politiki urabiziho gake. Nta kintu na kimwe kizola umuntu nka politiki, cyane cyane kuri niveau yo hejuru, ituma umuntu yumva la solitude du pouvoir. Ku buryo umunyapolitiki buryo wo hejuru nta muntu n'umwe yizera n'umugore we, kuko abandi bose aba bimeze. Nta cyemezo na kimwe ashobora gufata kitari influencé par sa femme. Noneho ugasanga ibyo mbivuze kuri bari baparime no kureba ko ariko ça traverse toute la société. Abantu bararongorana kubera nyine bya ari navuze ko tutari za tribus ziri séparées n'iki, turoblige yo kwivangama, turabyarana, turarongorana, dukorana business, duhana inka, tugira gute, ibintu biri uko. Urumva, comment ngira ukuntu ibyo inopérant, niyo mpamvu byananiranye jenoside bikavamo ibintu bitanamenya niba ari na jenoside. Sylvestre, reka ngushyigikire mu bwenge. N'ikindi kintu giteye amatsiko, ni uko muri 2019 hari igihe wenda ibyo bintu byashobora kuvugwa bikagira bitega amatwi, ariko wambwira gute ko muri 2019 aho ubumenyi bwaziye mu bantu, aho iterambere ryaje, ushobora kubwira umuntu tuzi ko croisement des espèces, gushingirana abantu badahuje ubwoko, ibintu bidahuje ubwoko, tuzi ko information génétique ni ukuvuga hari abana babavutseho bamwe bafata cyane uruhande rwa nyina cyangwa se rwose, abandi bagafata cyane uruhande rwa se. None se uzafata abana bose babyawe n'umuhutu, umugabo w'umuhutu n'umugore w'umututsikazi, uvuge ngo abo bana bose n'abahutu, kandi harimo
abo bana bose hagomba kubamo n'abatutsi cyangwa abatutsikazi dukurikije ibyo tuzi niyo baba batabogamiye kuri nyina cyangwa ise bafite une sensibilité en tout cas ibyo byo nabihagararaho dokuntu bazo nta nubwo ari ibintu scientifique bisaba umuntu warezwe n'ababyeyi babiri bavuka mu moko abiri cyane cyane mu gihugu nka kiriya kiyomo za kirayoma ethnique rero bicana ari byo bintu en fait nibyo bintu tusinzira nibyo turya mu gitondo nibyo twirwa muri byo tubamo abo bana badevelopa une sensibilité métisse wabishaka utabishaka ushaka kuvuga ngo la culture ngo ni patriarcale tu peux danser sur ta tête umwana w'umuhutsi afite identité hutsi point barre ashobora kukubeshya akigira kubera ko nyine kugira ngo babashe gusubiza akagira kubita ngo atuza ati ndi gahutu n'iki byose umusoto tusa ariko uyu agomba gufata des décisions majeures z'ubuzima bwe azifata avec la sensibilité hutsi urumva donc encore une fois je reviens ku bintu bya kuko njyewe je fais pas faire la morale ntabwo ndi muri bya pasiteri cyangwa abasenyeri ngo nabo bajye bavuga morale hano ndi kuvuga politike ntushobora gukora des stratégies politiques urumva zishingiye ku bintu naturel ubideforma ntabwo bishoboka ushobora gukora des stratégies politiques cyane cyane za raporo de force guhangana n'iki byose ushingira ku bintu wowe udeforma la nature y'abantu ukibeshya ko bishoboka ntabwo bishoboka umva ni ibintu bidashoboka niba bidahagara kandi kugira ngo bihagarare birasaba yuko les élites nk'uyu turimo dukora ubu ni akazi important nk'abantu par exemple b'abahutsi niba filime identité yabo ko ari abahutsi urumva mbere kwirirwa biruka inyuma ngo y'abahutu nk'uko se ngo yamubwiye ngo ari umuhutu umuntu ufite ise w'umututsi ngo kirwa inyuma y'abatutsi ngo abandi bita inkorokoro kandi nabo ubwabo atarizo twaje gusanga nibashaka hazabe ide profonde bazasanga na wa mututsi ngo nakaga n'ikibazo para notoriete publique bashakisha nka nyirakuruza yari nk'umutukazi abanyarwanda donc batavanze ni bake cyane niyo batavanze baba bavanze par rapport ya za relation kandi nabyo birabafite sur le plan naturel ntabwo ushobora kumbwira yuko nk'ubu par exemple ndi general par exemple w'inkotanyi nkaba mfite mon petit frère warongoye umuhutukazi abo bahutu ngiwe nkababona nkagira gutenga byose yuko nyuma y'imyaka ingahe bitanye afite ntabwo usanga ngo ngende ngiye kumasakira abahutu nk'uko nari kubamasakira ntabimufite c'est pas comme ça muvandimwe Sylvestre rero nibyo akaryohe ntigahora mwitama kandi ndagira ngo tugende tugana ku musozo ariko ngushyigikira kuri icyo kintu cy'uko niba tuvuga yuko siyanse ubumenyi bugaragaza ko iyo uvutse ku moko abiri atandukanye ko udashobora kujya kuri ubu cyangwa buriya cyangwa se ko mwese abavuvutsemo mudashobora kujya ku bwoko bumwe ibyo ni itegeko rya nature ariko mu byerekeranye ibyo nabivuze ari nko gutanga icyitegererezo ariko mu byerekeranye n'ubutegetsi nk'uko bivuze cyangwa na politiki ho ntabwo ari itegeko ry'ubumenyi rikora bivuze neza mu byerekeranye na politiki cyane cyane mu Rwanda ko ariyo idutobera yamwidutobera ho ntabwo ushobora gufata ngo ibintu ngo abantu bashyiremo scientifiquement ngo bavuge ngo bari abarebare bajya hariya abagufi bajya hariya
abafite amaraso ya A bajya hariya, aba ya B yabigiye hariya. Mu byerekeye na politiki ni sensibilité nk'uko bivuga mu Kinyarwanda, umuntu yabivuga ko ari ibyiyumviro cyangwa se imyumvire ya buri wese. Bikaba rero udashobora kugira imyumvire itandukanye n'iyo umubyeyi wawe n'umwe. Ntabwo ushobora kugenda ngo uvuge ngo yewe ibyo uriya mubyeyi wanjye, ibyo mama avuga sinshobora kubyitaho, sinshobora kubyumva, cyangwa se mama ni mufate mu mwice. Haje abantu baguhitishijemo ngo uhite umubyeyi wawe umwe wicwa. Simbona ukuntu wavuga ngo ni mwice papa mureke mama, cyangwa mwice mama mureke papa, keretse wa mugani Salomoni kandi yabiciriye urubanza. Nkaba rero ngira ngo bavandimwe mukurikiye ibiganiro bya Radio Urumuri, tubabarire umutumirwa wacu ajye kuruhuka, kandi kuko byanze bikunze nubwo twamara amasaha 3 cyangwa 4 hano, iki kiganiro ntabwo twakirangiza na aspect zacyo zose n'ibibazo bigenda bivukira mu bindi. Nkaba rero ngira ngo mu mwanya wanyu inshuti muteze amatwi Radio Urumuri, mbasabire umutumirwa wacu azagaruke, tuzarangize tuzakomerezeho aho twari tugeze ubu ngubu. Nkuko nabivuze, mvuze utubazo dutandukanye nagiye nandika, tuzadukomerezeho kugira ngo turebe ndetse tuzagere naho tubona ubusesenguzi ku miti ishoboka ihuje n'umwihariko nyine w'u Rwanda urebewe mu ndorerwamo y'amoko nk'uko yagiye arangwa mu mateka ni imyiryane. Muvandimwe Sylvestre rero nkaba ngira ngo turangirize hano, ariko ngushimira cyane, kandi nizera yuko mu cyumweru gitaha tuzahana gahunda ukongera ukabana natwe kuri Radio Urumuri. Uramuke ugire umugoroba mwiza, Imana igumugisha. Namwe inshuti muteze amatwi Radio Urumuri, nkaba rwose mu izina ryanyu rwose mbashimiye uyu mutumirwa, kandi ntekereza yuko mufite byinshi mu bibazo mwagera mwibaza mwaboneye ibisubizo, cyangwa se ibyo mwakeka ko ari ibisubizo mwari mufite byabavukiyemo ibibazo. Nkaba ngira ngo mbabwire nyine nibutsa yuko iki kiganiro cyari mu rwego rwo kugira ngo dutegure imitima y'Abanyarwanda kuzinjira muri kiriya cyumweru cyuzuyemo amarangamutima n'ibintu byinshi umuntu yibaza ku byerekeranye n'amoko, aho ubwoko bumwe bukandamiza ubundi, aho ubwoko bumwe bwumva ariko bufite uburenganzira kuri ibi cyangwa biriya, ubundi budafite uburenganzira. Ubwo hakazamo amarangamutima ndetse ageraho n'abantu bagera ku bwicanyi. Ibyo rero tuzabikomeza, iyo gahunda tuzayikomeza kuri Radio Urumuri, twizera yuko izabagira akamaro, ikazabafasha kwambuka kiriya cyumweru ndetse na kuriya kwezi kwa 4 imitima yanyu idashegishwe n'ibyo mujyanwa mu bya politiki bibaganisha mu kubacamo ibice bishingiye ku moko ndetse adafashije. Mugire rero umugoroba mwiza mwese, abagiye kuryama mugire ibihe byiza, abakiri nko muri Amerika mugifite igice cy'umunsi n'ubundi mukirwana nacyo. Tukaba twizera yuko ejo saa 1 tuzongera kubabona ku biganiro byacu bya Radio Urumuri. Twari turi kumwe na Sylvestre Nsengiyumva nyine umutumirwa wacu hano muri studio ya mbere ya Radio Urumuri iri Buruseli mu Bubiligi. Mwese tukaba tubasezeho tubaragiza Imana. Bibuka abo twavuze inshuti n'abavandimwe, bibuka abo twuzuye nyuma tugatandukana, aho twataramanye mu bihe by'ibyishimo, benshi ntibakiriho hehe no kubonana, benshi ntibakiriho hehe no kubonana. Ndagusabye tubibuke abo twarera
bose abazize urusanzwe nibo bake muri benshi benshi bazize urw'impanuka ibyorezo n'intambara abazize umuhanda ku itariki nk'iyi abazize amatasu mu bihe by'intambara ayiwewe nabo bagira ingano abasabye nanzika ku bapfuye bose tubibuke malariya n'ibyorezo bishya byadutse ubu nta munsi w'ubusa bitwara abatabarika ndagusabye tubibuke abazize amateka y'amatage izika zahayo zirimbura imbaga abazize gakondo hirya no hino ku misozi abatewa amabombe n'ihema n'ayabatanze abazize tifusi bagapfira ku ngoyi abatikiri ishyanga cyanga badaterekerwa bate ibibondo malayika n'imitima izira inenge yewe ntabwo nemera kubagiye imana ibishaka mfite agahinda kenshi kabibagiranye abapfuye bahagaze abatagira kiburira abaziza maherere abaziza karengane abazira kagambane n'ihema nibatanga abatotezwa bose n'ihema nibatanga abifashe mapfubyi n'ihema nibatanga abarara rubunda n'ihema nibatanga twibuka abo twari bo mbere y'uko tuba abo turi twibaza abo turi bo n'impamvu tukiriho abapfuye uyu munsi bibeshye ko ari imperuka binjiye imitagihe ntibamenye ibizaba ejo ndagusabye tubibuke bose tubibuke ndagusabye